kubona nyachonga tuti bya bintu samashengo samashengo tuti bya bintu samashengo samashengo ubuzima bwacu barapfuke byakisutse cyenda na kane icyo ko cyari imikizere cyaje kuraza amasinde banyurwa na shuburi imana yatake Rwanda menyana no bitaragaruka abantu benshi barashize bake banyurwa na shuburi imana yatake Rwanda menyana no bitaragaruka ubuzima bwacu barapfuke byakisutse cyenda na kane icyo ko cyari imikizere cyaje kuraza amasinde imvura ibyari nkangu kwakigera tanze reka twitire duhagaze dutegereje gutabaruka karasira uzaramba ategereje gupfa gusa imvura ibyari nkangu imvura ibyari nkangu karasira uzaramba imvura ibyari nkangu mukomere cyane nyuma yako karimbo ka Karasira Aimable kavuga ngo garapfubye muri 90 twari tuzi ko ari amashyengo tumaze kubona nyacyonga tuti bya bintu samagambo twategereje bya magayane twagize dute byo twari twiteze byose byabaye umwaku byabaye ubusa gusa ni Karasira wabisobanura kubera ko we byamugizeho ingaruka nyinshi cyane ariko si we wenyine n'abanyarwanda benshi muri rusange ntabwo nshaka gutinda rero uyu munsi cyangwa mvuge ngo turagana ibintu byinshi cyane nakomeje gutega amatwi ikiganiro cyatambutse ku mutware nkomeza kwibaza ibintu byinshi cyane numvise abagabo bari bahari na bamama bari bahari ariko nakomeje kwita ku buhamya bwa gatebuke kandi si ubwa mbere bivuze ikibazo rero mfite n'uyu munsi sinibaza uko abanyarwanda duteye ntabwo simbizi ntabwo biza iyo mbikuriye ntabwo biza mu bwonko kubera ko niba umuntu ashobora kwanga kuvuga ukuri kugira ngo inshuti ye itamuvaho njye nshaka kubabwira ngo shaka inshuti nyayo aho ngo ugendane n'inshuti itari inshuti wayihomba ukayireka ku kanya kuko inshuti zirahari shaka inshuti nyayo hari abatinya gutakaza imyanya yabo hari abatinya gutakaza ibyubahiro byabo hari abatinya gutakaza amafaranga yabo hari abatinya gutakaza ibintu byinshi ariko n'ubundi bizabarangiza shaka inshuti nyayo kubera ko hari abagabo batatu bavuze ibintu si bose ariko hari udupande nafasheho ubwo niba YouTube igomba kunkubita inkoni iyi nkubite ariko hari ibitekerezo byari bihari kiganiro cyari kiyobowe na Denise bagira bati niko
gushikirana n'inkotanyi kugirana y'amasezerano birashoboka birashoboka ibyo bintu bamwe bati byashoboka gatemuke teya ati bari abantu amasezerano yabo kuva kera hose duruko ateye duruko ameze duruko bitwara inkuru ya Karenzi Karaki uburyo yategaga ama grenade mu gihugu mu mataxi nahandi yatandukanye ibyo bintu mwarabibonye abari bafite ubwenge cyo giye cyangwa se ababyumvise aba bantu wasezerana nabo gute none biratangaje kubona abantu bato nibo ubona ko nta nuko bavuze nta miyaga dukeneye umuntu kuvuga kuri akajugumira akabura uko yitwara kugira ngo avuge kuri ko gukiza igihugu muri bantu igihugu kire igihugu kimeze nk'ubwato buri kuyumba mu nyanja igihugu bintu bimeze nabi ariko umuntu muri iki gihe cyo kuvuga kuri ngo aramire igihugu ari umuntu w'umunye politike cyangwa se ari umuntu mukuru ugasanga umuntu ari arkwati runaka se kwari inshuti yange kandi ko dusangiye umurongo wa politike nimvuga uko nokwigurisha uko nokwigurisha nta ndagira ngubwire ko urimbata kandi uba witanze wavuze uko inshuti zirahari izi datekereza izi utabona zirahari ndababwiza ukuri inshuti zirahari umuntu yamubwira uti nyamara igikwiriye nuko twakwegura intwaro tukirwano nta bindi kafata se ninjya muri uyu murongo runaka araza kundeba izo nshuti mufite rero nizo zibarimbuye hari ijambo rugomboka yavuze nicyo kintu cyanjye ariko ejo nimbona amakuru akwiriye nzareba amakuru akwiriye harabo ndibuze kuyasa bari muri Mozambique kubahutu ngo bakomeje kwige mu Kigali niba nta makuru akwiriye nzabivuga ariko ugomba kavuza ati mwitonde bari abantu ko bakora baraza umushinga wawe bakakoreka ko muri kumwe mufatanije kumbi ibyo ukora uri kubakorera ibyo ukora umushinga wawe bakawugira uwabo bikarangira bikurangiranye kuko bagucenge bazi ko bazi kurira nkawe bazi kugushakira ibyemezo bazi kugushakira ibyo ukeneye bikaba bisaba ubwenge kugira ngo utaza kumwitiranya n'undi muntu nyawe uzamubwirwa n'iki umuntu araza aho akavuga ibitangaza nta nakubwiye kahise kiwe nta kubwiye ngo yari uyu yari imbe ntashobora no kukubwira ati nari ntuya ariko umuntu ahita umufata ukamugira muri sosiyete cyangwa muri proje yawe ngo turafatanije umuntu ntuzi n'inde ntuzi avumbutse ibyo nabyo rero bagomba kubyiga bati turajya twivuga ni simirondoro yacu bashaka dutange n'abagabo igikuru nuko tugomba kucogoza bariya bahungu bahagurutse aha rero harasaba ubwenge hari abantu mbibwira bakagira ngo ndase n'urwenya hari n'abambwira migewe ntabwo ngomba kuba nkunda kuba muri groupe za WhatsApp ko simba nshaka ikintu gishobora kunturukaho mu mutego ndimenya amakuru ushobora kuyama singamwe ngo tujye muri groupe za WhatsApp nkubaka kanya ntabwo uzi ngo nicaye nicaranye nande niyo mpamvu rero bya groupe WhatsApp simbikunda hari abantu bigeze kugira groupe WhatsApp bakajya barangiza gutextinga nabyo biri i Kigali bakarangiza kuvugana biri i Kigali ibi bintu rero ndagira ngo mbibabwire ko ntabwo ari urwango mbikorera icyo mbabwiye cyo mwitonde ikindi iyo nshuti iri kukuzirika revolution muhaguruke muvuge ukuri kwanyu nakwanga ngo inshuti zanjye zirandeba izo nshuti zawe ntabwo ari wowe inshuti zawe ubona ko ziseta ibirenge cyangwa zibeshya kubera icyo ushaka kugira inshuti zimeze uko ngo zitababara maze igihugu kikababara kubera ko witangiye inshuti zawe ndatinze rero kambareke kubera ko nagize umwanya wo gukora ibindi bintu ariko ejo tuzaturi kumwe mwihangane abafite umwanya mujye ku kiganiro cyatambutse ku mutware Denise wari ukiyoboye harimo gatebuke harimo n'abandi bantu ariko mujye mukurikira mwumve ko hari igihe umuntu usanga yigize nk'umutesi
bikarangira nubundi utangiye kuba ngo nkibimenya kandi ibintu bivuga buri munsi nge rero icyo mbona cyo nuko ubu ngubu naho kuri ibyo byo gushyira mu miyaga tukabivamo ikindi abasaza n'abandi bantu bakuze bafite ubumenyi batuzana ubumenyi bwuzuye pana kuza baruma bahuha murakoze rero nkuko nababwiye nta mwanya uhagije nari mfite ariko nubundi turi kumwe na hejo mugire ijoro ryiza abari mu ijoro mugire igitombe kiza abamaze kugera aho bukeye abandi namwe kandi mugire ibiruhuko byiza murakoze yari umukunzi wanyu mako bye bye turi kumwe mwaka niyo hari 92 cyangwa 93 hari igihe nagiye kwifuza kwa muganga Kigali kuri CHK nego tugeze kwa muganga na hantu baba bakagaga ndumva hari abantu babizi ko nakoraga siporo nigeze kuboneka biba ngombwa ko bambaga noneho tuhageze aho hantu babagiraga mbona umuntu w'umugore uri guturuka kure uwo mugore yari umuzungu nabonye ari umuzungu ariko nkabona yambaye igitenge ibyo ni ibintu ntari menyereye ku bazungu mu Rwanda abazungu bundi bambaraga amapantaro bakambara mbese ibintu twebwe abanyarwanda twabonaga ari bizarre icyo gihe ubu ariko ni uko bigezweho noneho uwo mugore araza uko agenda yegera mwumva arimo kuvuga ikinyarwanda kandi mbona ari umuzungu noneho uwo mugore yarahageze noneho nyine ubwo nari umwana mutoya ariko ndi kwibaza uyu muzungu uri kuvuga ikinyarwanda acumbagira agendera ku mbago baramubaza ese byagenze gute kubera iki usa gutyo aravuga ngo nari ndi muri taxi harimo umuntu uwo muntu asiga aca mu idirishya rya taxi ihagaze asiga akantu kameze nk'akagurude noneho abantu baramuhamagara baramubwira ngo mbese ngo ngusize gurude yawe ngusize akantu kameze nk'agacupa wenda niko nabyita bamaze kumubwira gutyo umuntu yarirukanze nuko nyuma rero umugore yavuze ko iyo taxi yaraturitse abantu bari barimo ntago z'abantu bapfuye bahiriyemo nawe yari yarahiye ntago yari umuzungu yari umunyarwanda yari umwirabura ariko wahiye uruhu rwe rugasa nk'umuzungu jyewe nk'umwana nabona nka 24 icyo gihe yenere nishimwe rero n'umuntu wahunze ahungana na mama we na papa we mama aza gupfa noneho cyokora arangiza amashuri muri Zambia aba umuro ibintu biri bizarre nkumva mbese yahinduye imvugo n'ukuntu yitwara n'imyitwarire ukabona ko ari ibintu bidasanzwe noneho icyo gihe haje kuba ibintu byo gusagarira impunzi z'abanyarwanda muri Zambia icyo gihe barabateye babasenyera amaduka barabatwika abantu barabatemagura ibintu bibi cyane byabaye ku banyarwanda ariko nyonere akajya ambwira ngo ho yango mbese kamera nk'ushaka gushyiramo imiyaga bya bindi tuvuga byo gushyiramo imiyaga byoroshya gushaka bya bindi twita abanyarwanda bita ubumodere ntabwo bibaho nawe urimo gufasha abicanyi byo no gufatanya byaha ubwo rero Lionel yakomeje kuvuga ukuntu ambasade irimo gufasha abantu ahubwo hashize iminsi ngiye kubona mbona Lionel ari i Kigali ifoto kuri ntuza ku mbuga nkoranyambaga ari imbere ya convention center n'iki ubwo ari yari aryoshye ari mu tubari umeze nk'umuntu uri muri vacation itarangira za information za communication iki icyo gihe ibintu nk'ibyo noneho ndamusubiza ndamubwira nindi bintu njye numva ntabyemeye noneho ndamwandikira kuri telefone kuri WhatsApp ndamubwira Lionel ndabona ibi bintu uri kumbwira nabibonye ariko ntabwo mbyizeye ko ari wowe uburyo mbyizeye ko ari wowe byanditse cyangwa no kuba twanga ipfunwe rizagenda ku muntu cyangwa se ku muntu umuntu wataha nk'impunzi agenda yububa cyangwa se nahagera kuba yashakana n'imyanya ya politike yabikumirwaho cyangwa yabibuzwa ntabwo ari ukurwanda uru rugamba ntabwo ari urwo kuvuga ngo ni impunzi gusa zitaha cyangwa se ngo abantu babayeho nabi hanze ahubwo ngo twabakabayeho neza turi iwacu oya
hari nibindi bikurikira uru rugamba ari nabyo turwanira ntabwo rero wavuga ko negotiation nazo zije ni kimwe usibye ko twebwe twitegura rugamba ariko bifavoriza na FPL nta nubwo ari twebwe turiteguye kuko urugamba rwose bashoza niyo rwamera nk'urw'abarusiya tuzarutsinda ibyo abarusiya kuri Ukraine intwaro zose baba bafite zose zo kwisa baba ngo bariho barahangana n'intuze n'inkubiri yacu n'urugamba rwacu twiteguye kurutsinda ijana ku ijana nta kintu na kimwe kizadutsinda ni ku neza yabo ntabwo ari ku neza yacu murabyumva ku buryo rero bazajya bohereza abantu bavuga imvugo nk'izanyu mukwibwira ko turi mu rugendo rumwe kandi twamaze kumva ingero Claude yatubwiye ko ibintu byabo bagenderaho arakubwira ati umurongo n'uyu akaza mu murongo wawe akakwinjizamo mukagendana ariko mu by'ukuri uri mu gukora ibintu bye ukaza kwiroturuva udashobora no gusubira inyuma nibo benshi bagiye bawugwamo ubwo rero ndabashimiye niba wenda muza kongera gutanga n'ijambo byaza kunshimisha ariko ndagira ngo mbetekeye aho murakoze.